ndabasuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Nkuko mubizi dukomeje inyigisho zijyanye no kugarukira Imana. Iyo Imana idusaba ngo tuyigarukire, nuko nanone Imana iba yifuza ko tuzagira iherezo ryiza. Ni Imana ibasha kubona itangiriro ikabona n'iherezo. Iyo tubwiye rero ngo reka tuyigarukire, reka tuyishake bigishoboka, nuko yifuza kugira ngo burimwe wese muri twebwe tuzagire iherezo ryiza muri uru rugendo turimo hano kuri iyi si. Reka dusome muri Luka ibice 12 ku murongo wa 37 kugera ku wa 48. Haravuga ngo hahirwa abagaragu shebuja azaza agasanga bari maso. Ndababwira ukuri yuko azakenyera akabicaza akabahereza. Naza mu gicugu cyangwa mu nkoko agasanga bameze batyo, bazaba bahirwa. Kandi mumenye ibi yuko nyirinzu iyaba yamenyaga igihe umujura azazira, yabaye maso ntiyakunze ko inzu icukurwa. Namwe muhore mwiteguye, kuko umwana w'umuntu azaza mu gihe mutatekereza. Petero aramubaza ati, databuja, uwo mugani ni twe uwuciriye cyangwa n'abantu bose? Umwami Yesu aramusubiza ati, ninde gisonga gikiranuka cy'ubwenge shebuja azasigira ibyo mu rugo rwe ngo abagerere igerero igihe cyaryo? Hahirwa uwo mugaragu shebuja azaza agasanga abikora. Ndababwira ukuri yuko azamwegurira ibyo afite byose. Ariko uwo mugaragu nibwira ati, databuja aratinze, agatangira gukubita abagaragu n'abaja no kurya no kunywa no gusinda, shebuja uwo mugaragu azaza umunsi atamutegereje n'igihe atazi, azamucamo kabiri amuhane n'abakiranirwa. Kandi uwo mugaragu wari uzi ibyo shebuja ashaka, ntiyitegure ngo akore ibyo ashaka, azakubitwa inkoni nyinshi. Ariko wari utabizi agakora ibikwiriye kumuhanisha, azakubitwa nkeya. Uwahawe byinshi wese azabazwa byinshi, n'uweguriwe byinshi niwe bazarushaho kwaka byinshi. Iki cyanditswe tumaze gusoma hano, Yesu aradushishikariza kugira ngo mu byo dukora tuzirikane iherezo. Ni nayo mpamvu muri iki gihe Imana iriho idusaba kugira ngo tuyigarukire. By'umwihariko n'intego dufite no kugira ngo twitegure nk'umugeni wa Kristo tuzagere iherezo ryiza. Kuko intangiriro ziratandukanye, ariko icyo twifuza twese, icyo duharanira ni ukugira ngo tuzagere kuri iryo herezo ryiza. Rero tugomba kubihuza. Niba muri iki gihe cya none Imana idusaba ngo kugira ngo tuyigarukire, ni ukubwo inyungu dufite zo kugira ngo tuzasoze neza. Muri urwo rugendo rero, uko twitwara bigaragaza iherezo ryacu ko rizamera. Imyitwarire yacu umunsi ku wundi igaragaza ibyo duhaye agaciro kurenza ibindi, kuko ari byo bizagira ingaruka kuri iryo herezo. Hari igihe ushobora kwitegereza nk'umuntu ukareba ubuzima abayeho, ukabona ko icyo ashyize imbere ni imibereho n'ukuramuka. Abantu benshi iyo witegereje muri ubuzima bwacu ubona ko ari cyo kintu kiri imbere. Impamvu uvuga ngo bigaragara ko ari cyo kiba kiri imbere, nuko niyo agomba kugira amahitamo afata, aho agomba guhitamo gukora ikigendanye n'ubushake bw'Imana no guhitamo igituma abasha kubona iyo mibereho ashaka, nuko hari igihe usanga umuntu ahisemo gukora ibigendanye n'ibimuzanira za nyungu kugira ngo abashe kuramuka, ariko noneho ntaha agaciro ubushake bw'Imana. Ibi ntibivuze yuko Imana itifuza ko dukora, ndetse n'ijambo ry'Imana riravuga ngo utakoze ntakarye. Ariko ntago ariyo ntego nyamukuru y'ubuzima bwacu.
nubwo tugomba gushaka iyo mibereho nubwo tugomba gushaka ibidutunga n'ibindi dukenera mu buzima bwa buri munsi ntabwo ariyo ntego nyamukuru ijambo ry'Imana ritwereka yuko ngo niyo umuntu yabona ubutunzi bwose bw'isi ariko akabura ubugingo bwe byamumarira iki bitwereka ngo twitondere ikidusunika muri ubuzima ese mu buzima bwacu bwa buri munsi ibyo tunyuramo duhora tuzirikana ngo iherezo ni irihe reka aho hantu uko umwuka wera agenda gusobanurira aho usanga ibyo mihangayiko ya buri munsi ikubuza kutareba iyo ntumbero nicyo Imana yifuza ko uzabona reka Imana idufashe uko igenda iguhishurira aho hantu turacyafite amahirwe turacyahumeka umwuka w'abazima reka tubikosore bigishoboka kuko hari igihe bizaba bitagishoboka hari n'igihe usanga umuntu witegereje ubuzima bwe bwa buri munsi ukabona ahanini icyo ashyizeho imbaraga ibyo akora byose arareba amaso y'abantu ugasanga nicyo gisunika ubuzima bwe ariko nk'abakristo ibyo nk'ibyo ntago bikwiriye igikwiye gusunika ubuzima bwacu n'ibyemezo dufata n'ukureba ya ntumbero Imana yifuza mu buzima bwacu no kugira ngo ubushake bw'Imana bukoreke mu buzima bwacu kuko iyo dufata ibyemezo dushingiye ku maso y'abantu n'igitinyiro cy'abantu kikaruta igitinyiro cy'Imana Yesu ubwe yaravuze ngo abazagira isoni ze nawe ku munsi azaziraho mu bwiza bwe azagira isoni z'abo bantu ibi rero biradusaba kugira ngo nanone niba Imana itubwira ngo tuyigarukire dukomeze tuzirikane ngo twirinde ibyo byose byatubuza kureba iherezo tugata umurongo ari byo amaso yacu arebaho kandi biriho biratujyana ahantu hatari heza niyo twitegereje mu buzima bwacu bwa buri munsi ikindi nanone usanga akenshi kitujyana kure y'Imana n'ukureba ibitunezeza hari umuntu ushobora kwitegereza mu buzima bwe ukabona ko ikimusunika icyo ashyize imbere arashaka kwinezeza arashaka ku inyungu ze muri byose ariko ijambo ry'Imana riratubwira ngo ubibira mu mubiri azasarurira nyine mu mubiri no kurimbuka aho rero naho twirinde kugira ngo ubuzima bwacu umunsi ku wundi nubwo Imana itanze yuko twagira ibitunezeza Imana rwose ntiyifuza ko twirinda cyangwa se natwe tudakora ibishoboka byose kugira ngo tunezerwe ariko ntago ariyo ntego nanone nyamukuru Satani agenda akoresha uburyo bwinshi butandukanye kugira ngo atujyane kure inzira y'Imana ndetse hari n'igihe ajya adutera kwiheba ugasanga umuntu wamwitegereza hari ibyo bindi bitandukanye nagiye mvuga hari umuntu usanga ikimusunika ari ugushaka imibereho undi ugasanga ikimusunika ni ukwinezeza ariko hari n'igihe Satani agira n'ahantu aguteza kwiheba umuntu wamwitegereza ukabona yataye ibyiringiro by'ubuzima iyo umuntu yageze aho ngaho rero naho abari yaguye mu mutego wa Satani nubwo hari byinshi Satani akoresha kugira ngo atujyane kure y'Imana ari nayo mpamvu Imana iriho idusaba kugira ngo tuyigarukire muri ibyo byose twabishyira mu byiciro bibiri hari ibintu Satani aduteza akaduteza ibibazo kugira ngo tujye kure y'Imana niki ntajya akoresha kugira ngo adutsikamire akazana ibibazo by'uburyo butandukanye umuntu we yagirwaho n'ibyo bibazo bikaba intandaro yo gutuma ajya kure y'Imana kurundi ruhande Satani andi mayeri ajya akoresha no kugira ngo umuntu yumve aguwe neza adamaraye wabuguwe neza ibyo wifuza ubifite bikaba intandaro yo gutangira kujya kure y'Imana Ijambo ry'Imana yatubwira ngo twakwisuzuma ntitwagirwaho n'urubanza. Ese wowe ku giti cyawe iyo witegereje ibyo byiciro byombi iyo bije bigusiga ugihagararanye neza n'Imana ese ibibazo bije bihinduka intandaro kugira ngo tujye kure y'Imana ese iyo turi mu bisubizo bya bindi twasengeraga byari bituraje inshinga iyo bimaze gukemuka
biba intandaro kugira ngo tujye kure y'Imana. Ibyo byose iyo duhagaze neza kandi tukagira Imana yacu icyizere, ntago ibyo byombi byagakwiye kuba intandaro kutujyana kure y'Imana. Nuko ubuzima bwacu ducamo buri umwe wese muri twebwe, Imana ifite inzira itandukanye ikoresha. Iyanjye n'iyawe ziratandukanye, ndetse n'abagenzi bacu inzira Imana igenda ikoresha ziratandukanye. Nk'ubuyo twitegereje no mu ijambo ry'Imana, iyo tureba nk'urugero no mu isezerano rishya, tukabona nk'inzandiko zirimo inyinshi zanditswe na Pawulo yandikira amatorero atandukanye, ndetse niyo turebye no mu byahishuwe byanditswe na Yohana, ubutumwa yahawe bureba amatorero arindwi atandukanye. Iyo witegereje ibibazo buri torero ryacagamo, ibyo ryacagamo byabaga bitandukanye n'andi matorero. Impamvu iki kintu gikomojeho nuko dukwiye kugirira Imana icyizere mu byo itunyuzamo ku giti cyacu. Hari igihe ushobora kwitegereza wowe ugasanga ibintu Imana irimo irakunyuzamo, wagereranya wareba n'undi mugenzi wawe ukabona bitandukanye. Rimwe na rimwe ukabona wende wowe ibyawe binakakaye cyane, biremereye, bigoye, bitandukanye n'iby'undi. Ibyo muri wowe bikaba byagutera gucika intege no kwiheba, ndetse Satani akaba yahera aho hantu akagira akakongorera agira ngo utakaze kwizera, aho kugira ngo intumbero yawe ikomeze ibe ku Mana. Ariko ibyo wabucamo byose ukeneye kugirira Imana icyizere, kuko Imana yacu ni Imana izi byose, nibyo twe tutabasha kumenya, kandi ni Imana idukunda. Aho hantu rero iyo tugirira Imana icyizere ni naho havamo ikintu cyiza, kuko niyo twitegereje no muri Bibiliya abantu batandukanye Imana yagiye ikorana nabo, buri umwe wese nta waciye mu bisa n'iby'undi. Nubwo wenda harimo ibyajya gusa, ariko buri wese yabaga afite umwihariko. Kandi abakomeje kwihangana muri ibyo bigeragezo bakategereza gutabarwa guturutse ku Mana, babonye Imana ibakorera ibikomeye, bivamo ubuhamya buriho budufasha ndetse n'uyu munsi. Hari ukuntu abantu muri rusange usanga tunezezwa n'inyigisho zitubwira ibyiza tugiye kubona, inyigisho zidusubizamo ibyiringiro. Ni nziza pe, n'ijambo ry'Imana rwose rifitemo amagambo menshi aduhumuriza, tukwiye kwizera, adushyiramo ibyiringiro. Ariko nubwo twifuza ibintu bitandukanye, ntabwo ibyo ngibyo twifuza umunsi ku wundi bigendanye n'ibyifuzo by'umubiri wacu. Tugomba kwibwira yuko ari ugukora kw'Imana kugarukira mu kuzuza ibyo byifuzo dushaka. Kureba gutyo byaba ari ukureba hafi, ntitubashe gusingira ikiri imbere. Ariko iyo dufitiye Imana icyizere, ibyo ngibyo bidukikije uko biba bimeze, tugira Imana icyizere ko twe tubasha kureba kure, tukarenga ibyo ngibyo, tukareba aho Imana iriho ituganisha. Mu Baheburayo ibice 12 ku murongo wa 2 haravuga ngo dutumbire Yesu wenyine ari we banze byo kwizera, kandi ari we ugusohoza rwose. Reka tugirire Yesu icyizere, kuko we niwe mugenga wa byose. Impamvu ndiho nsindagira iki kintu nuko iyo twagiye kure y'Imana nuko tuba turimo turatakariza Imana icyizere. Ariko iyo dufitiye Imana icyizere tuzi tudashidikanya muri twebwe ko Imana idukunda, ibyo ngibyo nibyo bidushoboza tukabasha gukomeza kugenda mu murongo ukwiriye. Ndiho ngana ku musozo, reka muri ibi bihe aya mahirwe Imana iduhaye yo kugira ngo tuyigarukire, dukomeze kuzirikana ngo ese iherezo ryacu ni irihe. Kuko ijambo ry'Imana ritwereka yuko unesha abanesha nibo bazagororerwa. Nicyo nkwifuriza, nanjye nicyo niyifuriza. Reka ushyire ku munzani icyo kintu gishobora gutuma kiguca intege, ukumva kikujyanye kure y'Imana. Ugishyire ku munzani urebe n'ibyo byiza Imana yifuza kugukorera,
nubasha gushikama uguhagarara neza uraza gusanga ibyo bintu ntaho bihuriye kuko Imana yacu izi byose ibyo yifuza kutugirira nibyiza kandi n'ubu buzima turimo tujye duhora tuzirikana ntago twabwihaye Imana niyo yaduhaye ubu buzima izi umugambi idufiteho niyo mpamvu mu byo dukora hari igihe usanga twibagirwa iyo ntego twe amaso yacu akajya cyane ku by'ubuzima bwa buri munsi ariko tugatakaza ya ntumbero yuko Imana niyo yaturemye itatugishije inama kandi idufiteho umugambi aho rero hagomba kudufasha kugira ngo twirinde kugwa muri iyo mitego ya Satani duho rero tuzirikana iryo herezo ryacu ry'ubu buzima aho ngaho niho hazajya hadufasha hakadutera n'intege kugira ngo dukomeze dukore ushake bw'Imana reka dusenge Mana turagushimiye kubw'aya mahirwe wongeye kuduha kugira ngo tukugarukiye turagushimiye ko tugihumeka umwuka w'abazima tugifite amahirwe yo kugira ngo dukosore ibyo tutakoze neza tugaruke mu nzira zawe turasenze kugira ngo burimwe wese muri twebwe udufashe guhora tuzirikana iherezo ryacu niyo mpamvu uriho dusaba kugira ngo tukugarukire ese iherezo ryacu niri turakwinginze rero mwami Imana kugira ngo utwambike imbaraga udushoboze reka umwuka wera akomeze amurike reka akomeze atwereke ibice inguni z'imitima yacu dukwiye nazo kugufungurira kugira ngo hose mwami uganze kandi tuzagire iherezo ryiza turagushimiye mwami Imana ko witeguye kudushoboza no kutugirira neza turasenze rero kugira ngo udufashe twe kongera kuva mu nzira zawe ahubwo dukomeze muri iyo nzira kugira ngo dukomeze tubone imigisha watugeneye kugira ngo dukomeze gukora ya mirimo myiza twaremewe mu mwami wacu Yesu kandi no kugira ngo tuzane benshi kuri wowe dusenze twizeye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen